Yagiye muri ya mahabara ye. Buretse azajya ajya mu mahabara nanjye njya mu nzoga. Kagenda so. Yozi na karate nize. Oh, yuriyemera. Ena ndamukubita. Ya. So yo. Ndafite sentere muri karate. Nyabishe wo muri uno mudugudu aramamaye we. Aramutse. Mbe turagenzwa n'iki? Yewe mabuja nawe nje kugusaba akazi. Gukora iki se? Ibintu byose nzi kubikora. Kwaba gufura, nawe ubwawe nkagufura, ibintu byose suzi z'amashini z'i Kigali zifura. Ngewe ndafura kakava ndanazirusha. Ngende ikimashini cyo ngiye nyiraba. Ibintu byose ndabikora, kwaba koza ibyombo, kwaba kugufura nawe ubwawe, kwaba gufura imyenda, ngende ikimashini. Umvaga abanyamagambo ntabwo imvura ubikunda. Sibyo? Yego mabuja mwiza. Ngewe urabona ntameshe. Oya navugaga iyo myenda wambaye. Nayo uyizanye nayifura nkayishyira mu yindi urazana nkafura. Umesera angahe? Buriya rero kuko wowe uri mabuja mwiza, uteye neza, unananutse, utarya n'ibiryo byinshi. Ndaguca icyatatu gusa kubera ko wowe uri n'agatobo. Ubuse n'amagambo yose ufite ubu ubushoborera? Njyewe mu maboko yanjye niho haba imbaraga zifite. Ngaho guma nkuzane imyenda ufite. Yego we, mwana w'akazi ndakabonye nyiramana noneho navanye. Nkuzane n'ibindi. Ibi ngibi Kigali imashini bifurira 5 no mu mabuja se kari akatinde. None se umbwire. Ariko mabuja mwiza. Ndi kubashaka rwose. Nyine urabona ejo twaraburaye, ejo turabwirirwa, turanaburara n'ejo bundi twe twaburaye hashize icyumweru tuburara. Ahubwo uvuga nk'umuntu wabwiriwe. Ngemba nabwiriwe none urebye n'igihe maze mbwirirwa kandi mfite n'umwana rwose. Ngewe n'ikintu ngiye ngusohore reka mbanze nyikubwire, ndi kugira ngo basi ubanze umereze amafaranga, yaba ari 600, yaba ari 500, yaba ari 700. Ngewe mbanze ngende njye kumugura uturayi asigara atetse arya, ubundi inze, ubundi ibi ngibi byose mpite mbyanika. Akira niyo mfite mufuka twara ya ubundi bangukumese. Urumva njye kwandi mu nzu, ubwo nurangiza kwandika urambwira. Ndaje mbyanike mabuja, urakoze cyane. Muhama. Njyewe uno mu mabuja uzi ukuntu kananutse, ngwino twicare ina myenda ntabwo kajyaga ibyo. Ubundi ngwino tubanze tuvuge ibya setini. Setini cyagiye tugafasha kanguye inkuru rero nyamara twagiye ntwaye mu bicu njyewe nyirabishende icyamamare kubona njyewe ngenda nguruka mu birere. Ariko ndawe uriyemera, umuntu agenda mu birere gute? Nuko ndamababa ugira ndayo uriyemera. Uriyemera. Umva uzabaze. Ubundi warambwiye ngo uramukubitaga kandi nabonye yarakumenye umutwe. Oya cyageze ko zari inzoga, ubundi ugira ngo Jesset ndi nta nubwo namukubita njyewe. Nyirabishi uriyemeraga. Uriyemeraga. Icyo kintu ubuzi. Ahubwo nyirama bana nabonye mutwenda tukubereye. Ndakuntu watuma. Ngwino tutwigere nitudukwira turadutwara. Ndahita rujyana. Ucyo tume. Bakanze nyikwereke. Njyewe buriya nayibonye kare mana. Ngaho ndorera nk'uyu mwenda. Mana we nyiramana we. Hanze ndaba nyirabishiye we setindi nanjye. Ndaka gatenge ni keza kandi nkundaga ngayano mabara. Igere turebe. Ndakunda cyane. Ndaba ko rudomoro none arakubenguka ndakurahiye. Ndamugabo nyene pe ndawe. Kandi uzahera kwishiga wa mukobwa. Uzahahera. Ndaka gatenge ni keza cyane pe. Kandebe nakandi kamwe. None reba njyewe. Aka kandu kakwirande. Kakwirande kano kantu. Cyangwa n'umwana we nawe urukubesha nyirabice. Oya. Urabeshya. Umumabuja wahangaha. Ndi uruzingo noneho. Ni umutindi ahubwo do. Uze kukanyereka kukandorera. Ndorera nawe ndorera. Ndagukajya. Ukuntu bugufa bumeze. Kuko kano nagasitire. Kandi nenda kujya i Kigali. Nzakajyana. Oya. Ngaho rero. Uno muntu ntagarya. Akose yarya yakuye. Akasubwa ndake. None nako karacitse ariko yagaba mama b'ikigi. Newe nubundi narabize nago kajyaga niyo mpamvu kagira umushiha. Ndamafaranga gasigemo nago kayaguha pe. Nago kayaguha. Ibyo ntago yabizana. Ndonde karayaguha dore. None nubara kwira. Njyewe nyirabishiye wa setinde ntaganzi. Barayikujana. Nigore zingwambwiraga. Kanyirama wajugiraga amagambo make. Siko wambwiye nyirabica ugira amabuja w'uruzingo. Nagajyaga ndabizi. Ariko mbabaze mwebwe uko muri ibigoryi by'ibigore bibiri. Iwanyu muvuga muri bangahe? Twe turi 14. Natwe turi 6. None se mwese muri ibigoryi kimwe? Buno randushaka. Ariko Nyirama. None ndakubesheye. Mabuja ratusebye kuvuga ngo turi ibigoryi. Ubu ngubu ibi ngibi ngiye ukimashini nyirabishi. Ibi byose nabifuze. Ubu ngubu igisigaye ni ukubyanika. Nako n'ubu ngubu ikibazo kimwe nibura kimwe cyanyuma ngiye kubabaza. Iwanyu nubwo muri abatindi babuze amafaranga nibura 5000. Kiki se mabuja? Cyo kubagura serikeye. Serikeye ni nindi nzoga nshyashya. Mana we, ni yindi nzoga yadutse nshyashya. Nyirama, uno mu mabuja wacu namurebye ndamumanuka guhera mu maso. Mana ateye nkawe nk'icupa burateye nk'iryo cupa ryitwa serikeye. Nyirama na we. Amabuja ndagasinzi we twungutse kandi we ndagasinzi. Ndagasinzi. Ntago ari icupa. Niyo kubashyinguramo ko n'ubundi mwapfuye muhagaze. Amabuja kavugaga nabi. Mabuja ibintu nyujiramo ibyo byo ntago ari sawa. Ndunuke. Ngende umugoyi ndakwereke. Iwacu byadutse ndakwereka. Mbere nambere amafaranga yanjye hano. Vuba. Gasaba Imana inzoga warukira rw'urugoki waruzingowe. Ariko soyoyo we. Soyoyo kamuzi se. Nako kamumenya. Ariko ndagasinzi ndako ndakabonye. Niyo mpamvu karasindaga n'urwagwa karasindaga nakabonye karasindaga. Ubundi se. We. Imyenda yanjye hano. Mukuremo vuba ntabwo njya nambara n'inzerezi zose. Ndayo tuguhaye. Ariko ninde wayiguha? Twigendera ahubwo. Twigendera ndayo tuguhaye. Ahubwo bayi. Kamfata wa mupira wanjye sha. Twigendera. Ndayo tumuha. Ho yahereye ndayo. Muzi ikigezweho. Nzamamagare polisi. Polisi mwihorere tunayijyanire rimwe sha. Ijyane. Hano yahamagariza polisi. Nako baserekanye dana babasengiraga. Kubita. Twigendere. Yewe. Ndamabasengiraga ngo none nyagusigire uhamagare polisi irimo. Mana we mbega gore nshinzi. Umva nubwo mubijyanye ndajya kwa mudugudu ntabwo mwampeza. Action. No. Nigore zingwambwiraga. Nena kuvuga ko unarandushaka. Ariko Nyirama. Ariko se wareka.